Miri neza nitwa niyo nizera Judite nkaba ndi executive producer w'iyi filime tugiye kubamurikira yitwa Zandura. Mai văd ce nu văd de ea, nu văd de zână. Havandu nu are nici de tehnic, ci filme. Este ha va produce. Ha vede exact ce va produce. Exact ce produce, la produce. Ia. Mi cu am să li dăm la gen. Na va mi directa. Na va nu mulți mi. Na va limuri 100 pixels de cadru. Na cos. Jewe wanyita Sibomana Gilbert nkaba nturuka muri production house witwa 100 pixels nkaba ndi director of photography nkaba narakoze na editing y'iyi filimi Zandura nakoze. Jewe wanyita Mwiza Roger njye wanditse iyi filimi. Nakoze. Aneho ikintu gikurikiyeho kuko tugiye kubanza kureba center trailer na agace gatoya kamara paraproletari yasinziriwa cyangwa se tukareba nyuma cyangwa se bakaba baduhaye akanya tukabanza tukareba tureraho gatoya nimuduhaye akanya tureraho tureba. Ari se bibasha gusobanura filime cyane kiri bufasha nuko Rose we yanditse arahari nkuko nababwiye igitekerezo nagize igitekerezo nk'umuntu ukunda umuziki wa muziki ntabwo ni busobanura gukunda umuziki hari abantu hano ndeba imbere yanjye bari bufashe bazi Zandura zo mu muziki nta zindi rero ni ukuvuga cyo igitekerezo narakigize nkabona ukuntu abahanzi bakora umuziki ukabona bakomeza kwitwa kwa kundi babita nk'ibisanzwe amagira igitekerezo cyo gukora muvi ariko kubishyira mu bikorwa bikaba hashize imyaka myinshi 2015 Roje niyo yita Roje yarambwiye ati ariko ko umuziki urimo waje no muri muvi ngira ngo muramuzi akatiza muri muvi cyane ni inshuti yanjye muramuzi niwe wandika Seburikoko na Stemedi yarasanzwe ari umujyanama muziki wakoraga n'ibiganiro kuri kontakite n'ahandi kuva kuri muvi njye rero yabimbwiraga nkabasha kubyumva muri make na filime ntazikunze ntabyo nakundaga kureba kugira ngo tumwanya ndebe muvi ariko nkaba ntekereza n'icyo umuntu ashobora kuba yakora kugira ngo iyi muvi izagaragare ku bantu benshi ku banyarwanda bareba ubuzima yarayifuka artist ubuzima bw'umuhanzi waresekeje hari ubuzima abahanzi babamo njyewe muyoboka sinzi mwebwe abanyamakuru mutazi akenshi murazi iyo ukoze nk'umuhanzi n'urugero mbahaye umuhanzi avuze ngo bamaze uti ibikorwa byamaze n'imyaka itatu adakora ati ibintu mfite muri studio ibyo ni nta kenshi ntibigenda nawe ukavuga ko aribyo wayakubwiye ariko bwa buzima bwabo bwandani twe tubana nabo day to day tuba tubuzi ubwo buzima rero ntabwo baba babuzi ariho nabigira igitekerezo nkavuga nti kuki igihe cyose umuhanzi bamubonamo ikindi kintu kandi ari umuntu nkabo umuhanzi ashobora kubyuka none ahangaha muri simero dutatu cyangwa undi muhanzi akaba yamara n'icyumweru atagiye muri studio ataririmbye atakoze ikintu cyose kijyanye n'umuziki arimo akora ari muri mu kazi ka buri mu buzima bwa buri munsi ubuzima bwa buri munsi abantu ntabwo bajya bahumeka kandi umuhanzi murabona akaza hano akaza yaba yamaze kugafata akavuga ati mu rugo baransapotingaga kandi ukuntu biba byaratangiye ibyo byose nagiye mpura nabyo akenshi songeze igitekerezo rero kuko naganiraga n'abantu proje nari mubwira we yarabyumvaga cyane kuko yahoraga bimbwira buri munsi hanyuma ibyo bisingira ngo nibaza hano mwese ko mumuzi ni umugore wa Niyukora Safi muri 2018 yigeze kubimbwiraho avuga ko we yigeze no kuraho amakuru ya modeling na bya movie iwabo muri Canada
alam gatel kuno ya mamu ya ya mu biho bagaze bite nabo nari bizurwa ngo nari bizwe ore dia ratanye afite ni gitekerezo nawe yarafite akingezaho mubwira cyanjye arakishimira cyane so ari ubwo bwo kuba muri Canada yiraza kwimbwira uko ya gitekerezo so mu gitekerezo rero cyamo ndere tuzo gatoya kugira ngo wenda n'ushaje kubasobanura yabundi umuntu wandika abafite ibintu byinshi umuntu ushaka kumubwira 200 akohereza indi 200 kubera ko atwara bimwe cya gitekerezo bamuhaye akagikuramo filime nk'iyi iyi filime rero ntabwo ari filime irangira ni filime y'uruhererekane serivisi ubu twamaze gukora seri 12 zigezwe na sezo na ko episode 12 zigezwe na sezo ya mbere tuzakora n'iya kabiri kugeza kuri 5 urumva ko umusore wese we irimo abakinnyi batandukanye nubwo batanganga harimo abakinnyi bagera kuri 21 ngo ni ubwa mbere mu Rwanda filime itangira irimo abakinnyi bangana gutyo uzanye n'umuramo n'abasitari batandukanye iyi sezo ya mbere barimo ngira ngo mbumbye babona harimo n'abandi benshi n'iya kabiri hakemwa hari igihe kigeze hari icyo dushaka kugira ngo twerekane muri iyo filime so natinze amagambo rero nabizi ko ibibazo aribyo biza kuba byinshi nareka roje rero kugira ngo ababwire indi filime bayanditse kugira ngo bandike paje zigera kuri 700 ntabwo ari ibintu biba byoroshye kugira ngo havemo igitekerezo cy'amasangano gutyo murakoze nk'uko mwahoke maze kubabwira igitekerezo yagejejeho numva ndayikunda kuva kera numva nashaka gukora ibintu kijyanye no kubaha ayimbwira habayemo challenge yo kumenya ango kubijyanamo numva ko hari disipusi nk'ibyumweru bibiri tutarumvikana ambwira ati gutya ambwira ati gutyo wagize gutya byatangiye bizandura umuntu ariko cyiza twaje kumvikana umurongo ukwiye kubijyanamo ari nawo nzara gufashe mikoro kugira ngo mbabwire uko ni filime ifite aba antagoniste main characters babiri bafite itsinda ry'umuziki ariko cyari interesting muri iyi filime ni uko abahanzi babiri bari bafite background zitandukanye harimo umwe amazina uko babita abaraperi bakora injyana y'umujinya zonga abandi bazi ubuzima bwa Kigali rimwe na rimwe ubwira ibintu by'imiteto ntabwirwe akaba ari mu itsinda rimwe noneho n'ubundi bibereye ahandi twita mu tubabisi ubuzima bwe buri soft abayeho gusa yikongera umuziki urumva deja guhuza abantu babiri bagakora gurupe y'umuziki urumva bizandura muri sitidiyo tumvikana kuri topic wa wundi waba udashaka aririmba uwabishaka wa wundi wundi nawe yifite ibindi bibazo by'ubuzima afite izindi struggle anyuramo iyi sitora ivuga ku buzima bw'abantu ariko burya ni gake wari umuntu ari mu kintu akora ngo ubure n'umuntu muhanzi mu muziki ari kuririmba aba yigendera afite ibindi ari so twe turesplora ubuzima tutabona mu buryo bwa showbiz burya iyo ubonye umuhanzi arimo aseka imbere ya kamera agira gute abakene bamenya niba ashobora kuba yaburaye niba bashobora kumenya niba iyo kripe ayikorewe ubuntu kuko n'umutunga mikoro zababwira ko leta 2,000,000 mubaze niba ari cyo yasaguye usange ntacyo ni ukuvuga ngo twe turajya kwisipura ikintu twafata nka behind the scenes z'abahanzi atari mu buryo bwo kubakasa ahubwo mu buryo bwo kwerekana imvune banyuramo kugira ngo tubabone hahandi isi yose babona izo banyuramo n'izo bakinyuramo mu munsi kuko hari igihe usanga umuhanzi nubwo aririmba aseka ariko afite ikibazo cy'umuryango afite ikibazo cy'urukundo afite ikibazo ni seri hari byinshi tutarexplora gusa icyo nabizeza ntabwo ari filime ivuga ku buzima bw'umuhanzi runaka ni filime twagerageje kwirinda ko umuntu yateka ko ariwe twavuze tubigira ibintu biri generic kuri rebo ishoboka so nizahura ku bindi bibazo mwaza kugira ngo abasubiza
ariko muri make ni filime nzera ko muzakunda kuko uzayamuha nabyo nimwahuraga nabyo mugatinya kubyandika cyangwa kubivuga twe twabishyizeho filime yitwa Zandru ese Zandru umwana nka proje filime zihura gute n'umubano wawe na Safi na Filipa niba ari byo uraza kutubwira ikibazo cya kabiri ndibaza nti kuki Judith azanye proje ahita yita Zandru ubu ntabwo nagusobanura impamvu mwahise Zandru atubwiye ko proje yaje gusa nyuma y'uko ugiye na Safi bije mpinduro mu minsi yashize nabonye n'ama n'ibitangazamakuru bitandukanye no kuri igihe.com nabonye kubivuga ko Judith hajemo ibibazo yarakaye kwa Fine ko yongeye kumutwara Safi Madiba hari n'izindi zagiye zivuga ko byahindutse relationship umubano we na Safi wajemo ibibazo noneho nyuma hari ifoto ya trendings ya Judith yambaye ibyo bya fiancaye bamwe bati ni filme abandi bati yakatiye Safi yambiswe dibe ikibazo cya gatatu nibwo bwa mbere Judith niyo mubonye ari gukora ikiganiro nta munsi niwe wenda mbere cyari cyarabayeho baraza kumbwira iby'umubano we na Safi Madiba bigitangira byakomewe amashyi kandi kuko byari bikwiye kuko bagize ubukwe bwiza bashyigikirwa n'abanyarwanda n'imiryango yombi ariko kubera ko social media abantu baba free hari abari bafite ibisubizo biri negative bifamiye abagiye babataka ariko mu buryo njyewe nyishimiye nk'umuntu wari wakunze stories n'uburyo bagize ibintu byiza cyane kandi bashyigikiwe ashaka kubaza Judith niba koko Safi baratandukanye ese niba baratandukanye koko batandukanyijwe n'iki byagenze gute kugira ngo akomeze gusubiza ku cya nyuma Judith abajije ibibazo n'abayobozi ba 100 Voices ndaza gusubiza ntabwo nabivuze ko eseri ni filime y'uruhererekane ifite sezo eshanu na episode mirongo itanu na zitandatu na zirindwi n'umunani hafi aho ngaho urumva ko ifite sekisi ubwo nashaka kugira ngo nsobanurire abanyarwanda rero nibyo nshaka distribution tuzayibona kuri televiziyo nk'uko rwose birashoboka ngo nibwo hari ibindi TV online zacaho ndetse turacyaganira n'andi ma TV ayacu hano mu gihugu cyangwa no hanze birashoboka kuko filime nziza nabyo badusaba babanje gukora zacaho hanyuma mwe no gusubiza kuri kakanzu izamu kugira ngo byumve izina araza kugisubiriza ibye n'ushaka umwe izina natanga izina rya byo bivuga mu gihe kuko yamaze kureba ibintu by'umuzi cyarabizi kuva nigaragara muri kaminuza butare twari hamwe icyo cy'umuzi cyarakizi ndetse na filime n'ibindi byose so nizanduru na igitekerezo cyaturutse hanyuma mpamagara muri Canada kugira ngo mbwire executive producer icyo izina ibyo ari byo sinibuka kuko kugaruza amazina menshi tuba twaraporopoje nibimubwira yamaze iminota nk'ibiri arimo guseka Judith agira ngo undi muvandimwe twakoranaga kuko nawe nubwo wabonye arebusi muzamubona muri filime n'abarimo nawe ubimubwiye yarize ni umuntu avuga kumva kandi murabizi akenshi mwebwa muri itangazamakuru uzacunge iyo Sabin yavuze ngo Muyoboke yakoze ubukwe nubwo ko ari ibintu bisanzwe ariko Muyoboke iyo Sabin yanditse ngo Urban Boyz bateye umugongo Muyoboke Alex ibinyamakuru kirasomwa mureba hawe izanduru nizo zicuruza izanduru nizo mbega bya bintu abahanzi buri munsi babamo murabizi yagize gutya yakoreye uwe tewe siteji yavuze iki ibyiza murabivuga byinshi cyane ariko abantu burya muzacunge kandi ntabwo ari mwebwe gusa ni ku isi hose umusitari igihe icyo ari cyo cyose bacunga nawe atari gukora so ibyo byose twarajya turatumbaye ninga uko twese byazanye kugira ngo ibindi bibazo bitandukanye
bamaze kumushimira cyane kuri komplimenti ye n'ubwo bimaze kubona nakoze cyane ikibazo rero namubwiye cya mbere ko filime nakoze niba hari ahantu mbwira na safi n'ibibazo namubwije nta hantu mvuye kuko ntange nababwiye yuko njye n'umukinnyi wa filime as professional gukina filime ni ibintu natangiye gukinika kera haba tumeye ntabwo nk'urugero na filime nigeze gukina impano nkira niga secondaire cinquieme hanyuma iryo zina bararyita masefu y'ubundi ni ibintu rero natangiye gukina kera ntabwo natangiye ku kibazo cya kabiri kijyanye umupapino wavuze kuba naramurakariye itangazamakuru ryakubwiye ko yongeye kugutwara umugabo ndetse wowe byakurakaje ariyo mpamvu wahise ujya muri filime kugira ngo ukine iyo resitora oya ntabwo ari byo ntabwo bihuriye ntabwo ari byo rwose ntabwo ari ubwo namurakariye n'ubuzima busanzwe nta muntu ugenda akazi filime ubu ngubu ni inshuti yawe ntabwo turi inshuti ariko ntabwo turi nawe kuko dufashije ku kibazo cya gatatu murakoze ku kibazo cya mbere cy'ubuzi nari niteguye ko muri bubyumvise so icyo kibazo rero reka tube inyuma gato mbere yo kukivugaho hari ikigomba cyo yuko hari amafoto yacikikanye kuko bantu bitsindaga fiyansare none se nanjye wagabanya kubaza ikibazo ko ayo makuru avuzwe hanze ko natandukanye n'umugabo nta mezi abiri ashize ubwo umugabo mwamenyera mu mezi abiri akakwambika fiyansare nayo ayo makuru ntabwo ariyo niriya mubyinire twakiriza wenda nta mafoto babonye amakuru ntabwo ariyo mpamvu nk'umuntu ukunda isitwari zawe nta kuntu nari kwibaza ngo uyoboke cyangwa undi muntu niyo mpamvu ayo mahirwe ntiyapfushije ubusa ku buryo niyo bwite bimaze kuba ikibazo yari filime nzabona n'andi mafoto menshi atandukanye ibyo impeta ya fiyansare abavuze ko ari undi mugabo ni ikinyoma ntizandure wari ugiye gusubiza ikibazo cya gatatu noneho wavuze filime mu kirwayi zitandukanye nk'uko alex yabivuze twese uko tubaza kuko twadusize kuri iyo zina mwese murabizi ko iyo umuntu ufite icyo ashaka kugeraho ntabwo biba byoroshye ntabwo biba byoroshye biba ari ibintu bikomeye so nk'urugero nk'umuhanzi agiye muri sitidiyo agasangayo line y'abantu bategereje agataha adakoze indirimbo awesitingi tayimu ye urumva atari za nduruzi iryo zina rero twarareje gusanga uburyo bwo kandi muri iyo swing nta muhanzi barayikoresha nta muhanzi wari wahamagara ukamubaza uti bitera amakuru shati n'izandiro ntahongaho izina ryawe hari ikibazo utasubije hari ikibazo cya nyuma ikibazo kijyanye no kuba itangazamakuru ryaranditse ko umugabo wawe mwatandukanye hakajya n'ibindi bigenda bikurikiraho wowe ntacyo wabivuzeho ariko muri rusange inakubaje niba kuko byarabayeho niyo mpamvu ikomeye yagutandukanyije na safi madiba rero muri ako kanya iki kibazo kuko ugiye gusubiza icyo kibazo ntabwo twamenyeyo kuri mirongo isitanu niba mbagira ahangaha icyo kibazo mwaza kukimbaza afuta ni ukuvuga ngo byarabaye twangiriza muri make ndashaka gusubiza muri make niba koko mwaratandukanye kuko urumva nk'umuntu ufana famiye yawe ntabwo najya kwandika ngo safi n'umugore baratandukanye kandi nibura uhari nka kubaza ariko twazanywe no kuvuga kuri filime
So, they don't have a Savaga. You need that.
nita wigeza kuwacu ngo nyine mu buryo babuze umwanya heze mwanya so nubona icyo ngicyo njye nabashimira ko mwaje ibindi kubaza gukenera ibindi bisobanuro bidatari hano yatubwegera cyangwa akamuhamagara tukavuga kuri filime no ku muziki wacu murakoze sinzi yari yavuze ngo na exactive producer iri cyangwa ngo abagabo Gracias.